Ok, ushobora kuba ufite iyi telefone ngendanwa cyangwa se ufite indi telefone ubwoko ubwo ari bwo bwose. Ikintu cya mbere usabwa ni ukureba ino video. Ati: "Ino video ngiye kuvuga ku biki?" Ino video ngiye kuvuga uburyo ushobora gufungura YouTube channel ikaguhemba uri mu Rwanda cyangwa se uri mu Burundi, igihugu icyo ari cyo cyose waba urimo hano, ku buryo ushobora gukora amafaranga agera ku 300,000 cyangwa 500 ya buri kwezi. So uzi ko YouTube ishobora gutuma usezerera akazi kawe usanzwe ukora. Reka turebane uburyo ushobora gufungura YouTube mu Rwanda ihemba kandi bidasabye ikindi kintu, ukoresheje telefone yawe ngendanwa, telefone yawe gusa ya smartphone. Reka turebe uko babikora. Ok, reka dutangire intambwe ku ntambwe ukuntu ushobora gufungura YouTube mu Rwanda ihemba kandi ukoresheje telefone ngendanwa yawe. Ati: "Bikora gute rero?" Uraza hano, urabona ndi mu ma app asanzwe, uhita uza hano kuri YouTube, ugafungura hano kuri YouTube, ukaza urabona yuko uraza ugafungura hano bisanzwe kuri YouTube, urabona ko hari ibintu nyine bisanzwe, ugahita ureba, ugahita ukanda hano hantu handitse U hano, warangiza ugahita hano kuri U, urabona hano hantu handitse hano kuri ahangaha, ugahita uza hano akaba ariho ukanda. Ugakanda hano, uraza hano handitse izina, hano handitse Umuhire, hano handitse izina ugahita uhasiba, ugashaka noneho izina uri bukoreshe ritarengeje inyuguti 50. Reka wenda tuvuge ngo ni amakuru, YouTube channel yacu tuyite amakuru agezweho, sibyo? Ugahita ukanda hano handitse save, sibyo? Ukarindira ugategerezaho gatoya, urabona yuko ahangaha amakuru agezweho. Sinzi niba wenda uri kubibona neza, urabona yuko hano niryo zina rya channel yacu tumaze gufungura aka kanya. Iyo bino rero birangije, sasa reba hano handitse handle channel, aha uhita uhakanda. Ubwo handle channel ni kwa kundi wenda commenting umuntu cyangwa se kwa kundi ujya muri comment z'abantu ukaba ukandika comment kuri video runaka, wenda Rocky Kimomo yapostinze video ukaba wayikomentinga, izina rigaragara ko ry'umuntu wakomentinze iri ni ryo rigaragara, iri ngiri. Kubera yuko twebwe twitwa amakuru agezweho, urabona ntago byakunda ko handle name yacu yaguma yitwa gutya amakuru agezweho, kuko ifitwe n'abantu benshi. Ahubwo uhita urenzaho nk'akanyuguti cyangwa se nk'umubare runaka, wenda reka turenzeho 23, sibyo? 23, turebe niba iri zina ritarafashwe. Ok, iyo dusanze ritarafashwe uhita ukanda hano kuri save. Noneho reka duhitemo nk'ifoto twashyira kuri channel yacu. Ubanza kuyidesigninga, niba ushaka umuntu wakudesigningira wanyandikira muri comment, nabigufashamo kandi ni ku buntu cyane, nabigukorera ku muntu wakudesigningira ifoto. Katujye gushaka ifoto, wenda turashyiraho nk'iyi foto ya Jesus. Save as profile niho uhita ukanda, sibyo? Aha ugategerezaho akanya gatoya cyane. Sasa iyo bino ubirangije uhita ureba hano hantu handitse create channel, ahangaha handitse create channel, ahangaha kabisa niho uhita ukanda. Iyo uhakanze. Create channel. Hano iyo wakanze urategereza bigakomeza byiloadinga. Urabona aka kanya ducreatinze. Uhita ugaruka hano handitse U hano mu nguni. Dore amakuru agezweho, urabona ko ariyo channel yacu, ugahita uyikandaho. Urabona yuko nta video n'imwe dufite. Create content on any device, upload and record at home or on the go. Everything you make public will appear here. Hano baba bagusaba nyine kugira ikintu wakauploadingaho, cyangwa se iyo tuvuze content ni nka, okay, ni nka video nyine ushobora kuba wakauploadingaho ikaba yabonwa na buri muntu wese hano. Ariko reka turebe uburyo bwiza. Ibi ntabwo biba bihagije kugira ngo utume YouTube ibe yabasha kuguhemba cyangwa se ibe yabasha. Iyo bino birangije, ntabwo YouTube biba bihagije ko yaguhemba uri hano mu Rwanda. Ahubwo ikintu uhita ukora, uhita uvamo hose ugasubira mu ma application. Ikintu uba ugiye gukora, uba ugiye gushaka Google Chrome cyangwa se indi browser iyo ari yo yose. Browser ni ahantu ushobora kujya gusearchingira, cyangwa se reka twifashishe nka hano nk'ino Google, reka twifashishe nk'ino Google urebe, kuko abantu benshi nyine muri telefone zabo ndabizi baba bafite Google. Reka hano tuhite twandikamo wenda YouTube Studio, sibyo? YouTube Studio, YouTube Studio ngiyi, bahise bayiduha. Wowe ikintu uba ugomba kumenya ni iriya email wafunguriyeho YouTube channel yawe, kuko iyo dufunguye YouTube channel ijya kuri email. Continue to Studio niho uhita ukanda hano. Ntabwo ari ngombwa ko tuyinstallamo muri telefone yacu. Gategereza hano, urategereza hano, urategereza, urategereza, utegereza. Continue, ugahita ukanda hano kuri continue. Noneho ikintu tuhita dukora, urabizoominga ukoresheje intoki ebyiri kumwe, usa n'uzoominga n'ifoto n'ubundi, ugahita ureba ahantu hano. Ikintu uhita ureba hano ni kimwe, ikintu ureba hano ni kimwe. Uhita uza hano handitse, urebe hano hasi mu nguni aha ngaha kuri aka kantu hameze nk'aho ari setting, ugahita ugakandaho, sibyo? Iyo umaze kugakandaho, uhita ureba hano hantu handitse channel, sibyo? Reba hano, reba kuri kano kantu ka kabiri hano, kuri kano kantu ka kabiri kanditseho country of residence, ugahita ugakandaho, sibyo? Hano tuba tugiye guhitamo igihugu kiri monetize, cyo cyemera YouTube. Ikintu tuhita dukora rero, tuhita tuyizera hano, tukareba ahantu handitse United State aha, ugashakamo igihugu cyanditseho United State. Iyo umaze kugakandaho kano kantu ka United State rero, uhita uza hano kuri save. Kuri save hano nibwo uba wemerewe kuba wahemberwa kuri YouTube uri mu Rwanda. Hano iyo umaze gusettingamo kano kantu ka United State, nibwo uba wemerewe kuba waba monetize. Hano rero ikintu kikwemeza yuko ushobora kuba monetize, reba hano hantu hari akantu k'akadolari, hano hantu hari akantu k'akadolari ahangaha, sibyo? Niko uhita ukandaho aka kantu k'akadolari, sibyo? Urabona yuko hano ubu ngubu ibintu byose ubyemere. Dore ibintu uba usabwa bya mbere. Hano urasabwa aba subscribers 1000 kugira ngo ube wahembwa na YouTube, ukongera ugasabwa amasaha 4000 byakurebye, ukongera ugasabwa niba wauploadinga short video, ugasabwa na miliyoni 10 zakurebye, ukaba wabasha kubona monetize. Noneho ndaje ndi kubategura video. igaragaza uburyo ki ushobora noneho gukora video mu buryo butakugoye cyane, technique ushobora gukoresha abantu bakaba bakureba mbese kurusha abandi, technique ushobora gukoresha abantu ukaba wakurura abantu bakaba bakureba, bakaba baguha amasubscribe yabo cyangwa se amasaha yabo cyangwa se umwanya wabo, bakakureba bitakugoye, bitagusabye ikintu na kimwe, ukoresheje telefone yawe. Wowe ikintu usabwa ni ugukanda subscribe, ugakanda like, ukanambwira muri comment ikintu ushaka koko cya nyacyo kumenya kuri izi mbuga nkoranyambaga, sibyo?